Dr. Biruka wasuhuza abatwumva mbere y'uko dutangira ikiganiro. Urakoze Madamu Mutega, ndagusuhuje cyane, ngushimira ko ngiye kumpamira Radio Ubwiyunge. Ndasuhuza ekipe tekinike muri kumwe, ndasuhuza abanyarwanda bose aho bari hose, ari abari imbere, ari abari inyuma yarwo. Mbakomeza mbabwira nti twizere yuko iminsi iri imbere, iminsi y'urugera iri imbere, ariko tubiharanire twibwira. Ndabashimiye tugiye ikiganiro cyiza. Urakoze rwose. FPR ni sekte, c'est une secte sanguinaire. FPR ni n'akantu k'idini k'umwijima n'amaraso. Iryo dini ry'umwijima n'amaraso rero ako gaco kabicanye kakaba kiteguye guherana abanyarwanda ingoma ibihumbi. Ngaho kiyandikiye ibyo kwita Vision 2020, ngo ni vision igeze uyu mwaka, nuko mbona uyu mwaka deja ubagahoma mu Rwanda. None kandi biyandikiye n'indi Vision 2050, ubwo kandi nuvuga ko biteguye ko hazaba havutse abandi ba Kagame banamurengeje ubukana. Reka rero Madamu Mutega mbivuge kandi mbisubire, ntabwo FPR yafashe ubutegetsi ku nkota izaburekura ku neza. Oya, oya, ababyemeza banabivuga cyane aribera mu mazi cyangwa barakina kubyimba imbaga ngari y'abanyarwanda isika uragira utese. N'ubu tuzi twese ko Kagame atagihari, kuko nabwo abambari be ntibazemere imishyikira kweli. Aha rero Madamu Mutega, ndakubwira ni impamvu na Kagame ubwe atigeze yemera imishyikirano, rega nuko azi neza ko imishyikirano iramutse ibaye ikaba imishyikirano mizima izira uburyarya, iyo mishyikirano yakurikirwa no gusaranganya ubutegetsi. Urumva, gusaranganya ubutegetsi nabyo kandi bigakurikirwa n'amatora adafifitse. Nubwo ko haza n'ikintu cy'inzibacyuho, noneho iyo nzibacyuho igakurikirwa n'amatora adafifitse. Ayo matora adafifitse yata FPR DMI kwitaka, aribyo abakabije ubugome bagakabya n'ihonyoramo bagakanirwa urubakwiye n'imbaga ya rubanda uburenganzira n'ububasha bwanyu. Ahubwo Kagame agira amahirwe ko atagihari, kuko niyo wagomba kuba ari ku isonga y'abantu bagomba gushyirwa imbere hariya, yewe bagakanirwa urubakwiye ku buryo byanatuma n'abanyarwanda biyumva. Ariko tuzi ko yatabarutse, ntitumuvuga nabi, ntidufite n'uburenganzira bwo kumuvuga nabi, ariko kuva batarabitubwira nawe ari mu kibazo, ari mu kibazo cy'u Rwanda. Ahubwo niwe pfundo rikomeye ry'ikibazo cy'u Rwanda. Abambari be rero nabo icyo batinya ni uko bazi neza ko bakoze ibyaha ndengakamere, babikorera abanyarwanda, babikorera kandi n'abavandimwe bo byose tuhane mbibi. Benshi bagiye no kubikora mu yindi migabane y'isi, kugira ngo ujya wumva intasi n'abarozi n'abicanyi bagiye gukora muri za Canada mabi, abagiye muri za Australia barabibera, muri Scandinavia etc. None se ntaguciye mu ijambo wavuze ko ari sekte, kandi hariho n'indahiro nyine ibotoreza kujya kwica hirya no ko bayirahiye. Urabibona nyine nawe iriya ndahiro buryo abasesenguzi batari n'abanyarwanda gusa n'abasesenguzi bo mu bindi bihugu bavuze ko ari bwo bwonyine bwa mbere babonye muri iki kinyejana tugezemo, n'umwaka tugezemo, leta irahiza abantu ngo bazemere kandi bubahiriza amategeko ariho n'azabaho, ngo bazakorane kandi bumvikane n'umuyoboke wa FPR uriho n'uzazaho, ngo utazabikora azitwa umugoma bamwe. Ibyo ngibyo urabyumva niho bibereye ka kadini k'umwijima n'amaraso. Bahemukiye cyane abaturanyi b'Abanyekongo, babagira ibicucu, babagira nk'umukumbi w'inka, ku buryo bavuga bati ibyanyu byose tuzabirya, tunabicira abantu kandi dusigare twe, ahubwo wanyu tuzanashinga leta, tuyihamagaremo amashuti yacu, abandi bagome mu bayobora isi, noneho dukomeze umudendezo muri iyo mivu y'amaraso. Bahemukiye undi kenshi, bahemukiye
mukina bagande bahe mukina bagande cyane abo bantu rero nkuko ngo turimo tuba bona twese ntibazemera imishyikirano mbada gutega twahubwo twahagurukiye kuzabemeza imishyikirano ku ngufu za rubanda ahubwo ari byo reka mbaburire nibakomeza kugoragoza n'isaha iyo mishyikirano bazayikererwa ibitagikunze noneho bazanyure iy'ubusamo rero urubanda izabavaneho noneho wenda banasohoke mu byo bigwijeho batanakarabye nicyo bashaka bagombye kwemeza imishyikirano bakemeye ibiganiro bitaziguye hakiri kare rubanda itarabarakanira ubu rero tubibasaba tuba tubaha ahubwo okaziyo yo kugira ngo babe babona inzira nziza banasohokeramo kuko benshi nta n'ikibazo bafitanye natwe kuko ibyo bakoze byinshi ibizima babikoze babikorera leta y'u Rwanda abakabije ni nabo bakomeza gutsikamira sisteme yose banga ko n'abazima barimo ari nabo benshi cyane ko nabo babona ayo mahirwe yo kubona imishyikirano byibura ngo niyo mpinduramatwara izabasiga amahoro kandi bakomeze mudendezo kandi imishyikirano bayemeye mpinduramatwara yaba nziza abakabije nibo bagira ikibazo ariko intagondwa zikikije Kagame nizo zizi neza yuko nta mahirwe na make zifite kubera ibyaha by'indengakamere zakoze dongera rero mbwira abanyarwanda yuko imishyikirano n'amahoro adasabye ibitabo bose nanjye nabyifuzaga na CNRDFN twabyifuzaga abasore n'inkumi bacu bemeye gufata intwaro bajya guhangana n'ikibi kuko babonye ko n'amabura kindi nta yindi nzira ishoboka kuko umugome warangije gushyikira ibye impyisi yarangije gushyikira umwana w'intama cyangwa arangije gushyikira umwana n'uyimwambura udakoresheje nawe intwaro ikomeye nimumenye rero yuko FPR kariya gatsiko ntitutagahagurukana kandi ngo tukwereke ko n'izo ngufu karatari za rubanda izo ngufu ni izacu iriya sitoke ziriya tonaje z'intwaro bahora bazana ni iza rubanda n'iza rubanda nimubatinyuka rero icyo gihe bazane ibasigira ahubwo nta n'intambara izaba nicyo mbwira abanyarwanda gukomeza kubatinya no kubategera ijosi nicyo gituma no kugira ngo bazemere kugaruka mu nzira nziza bidakunda abanyarwanda kazi madamu Mutega ni ukumfasha abagenzi bawe mu itangazamakuru mu kumvisha abantu yuko hari isaha igera baravuga mu kinyarwanda baravuga ngo ngiyo bigeze kure ngo n'imandwa irarwana mu kinyarwanda gikuru imandwa muri groupe y'abantu imandwa ni umuntu witonda kurusha abantu ni umuntu w'umugwaneza kurusha abantu ni imandwa umuntu ugira ubuntu niwe bita imandwa ariko bakavuga ko iyo bigeze kure n'imandwa irarwana ni ukuvuga ko imandwa itangiye kurwana rero biba bikomeye iyo ntihagarara idashyize ikibi hasi buriya abanyarwanda barumviye barakabya umunyadukurikiranwa n'imyaka 500 y'ubuhake n'ikiboko na shiku n'uburetwa iyo myaka iduziye iki kintu cy'umuco wo gutega ijosi wo guhakirizwa ngo irivuze umwami mama ntabakabe bogeje ugwimye bindunirwana n'ingoma n'ibindi mbabwiye ko uwo muco wo guhakirwa no gutega ijosi nitute wiranduramo ngo tumenye yuko turi abana b'imana ko n'uwo mutegetsi uri aho ngaho nimba adakunda ibyo ashinzwe gukora kugira ngo tugire amahoro kandi turye uduke twacu mu mudendezo nawe ntabwo ari umutegetsi niyo titire afite yo kuvuga ngo ni umutegetsi ntabwo ayikwiye